Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro n'inkuru za Freefam TV, reka twizere ko muri hose mumeze neza. Uyu munsi u Rwanda ntabwo ari igihugu kiri ku ikarita gusa, iryo ni ijambo umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame yagarutseho kuri uyu munsi u Rwanda rwizihiza isabukuru y'imyaka 27 rwibohoye. Koze cyane mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe, Imana ibahe umugisha. Hashize imyaka 27 u Rwanda rwibohoye. Turashimira abagize uruhare muri uru rugamba. Inkotanyi cyane zari ziyobowe cyangwa zirangajwe imbere n'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame. Yanagarutse ku ijambo agira ati, uyu munsi u Rwanda ntabwo ari igihugu kiri ku ikarita gusa kuri twe, bivuze igihugu buri wese yishimira kandi kimuteye ishema, kinamukeneye. U Rwanda tubona ubu rusobanuye icyizere, bisobanura ko dufatanya, buri wese akita kuri mugenzi we. Mu by'ukuri aho u Rwanda rugeze bituruka ku bufatanye bwa buri munyarwanda, kandi kuri uyu munsi u Rwanda rwizihiza isabukuru y'imyaka 27 rwibohoye. Hatashywe umudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi, urabivugaho iki? Nibyo koko urakoze cyane. Uyu ni umunsi udasanzwe ku banyarwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda, by'umwihariko rero abenegihugu. Nimvuga abenegihugu ni abanyarwanda baba bari mu gihugu cyabo mu Rwanda. Aha rero kuri uyu munsi koko nk'uko wari ubivuze, uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe ku Rwanda ndetse no ku nshuti z'u Rwanda cyangwa se inshuti z'u Rwanda, aho uyu munsi ku banyarwanda twizije isabukuru y'imyaka 27 ishize twibohoye. Akaba ari umunsi rero ngarukamwaka tugiraho kwibukaho urugamba rutoroshye abanyarwanda cyangwa se u Rwanda muri rusange rwanyuzemo. Aho rero twavuga ko u Rwanda rumaze kugera ku bintu byinshi bitari bikeya. Benshi murashobora kubibona ku mafoto atandukanye, yaba bari mu gihugu cyangwa se bari hanze y'igihugu. Mu by'ukuri biragaragara cyane ko hamaze kugerwa kuri byinshi. Ariko kuri uyu munsi rero Kinigi nayo yaje gutera indi ntambwe. Kinigi iri muri Musanze. Hakaba rero harubatswe umudugudu w'icyitegererezo. Icyo bivuze nta kindi, ni umudugudu uba waragenewe abaturage kugira ngo baze base nk'abegera iterambere cyangwa se baba ahantu hamwe biboroheye kugezwa ku iterambere. Iyo tuvuze iterambere haba harimo ibikorwa remezo, kuvuga imihanda myiza, amashuri, amavuriro, mbese n'iya serivisi rusange ndetse yibanze ikiremwa muntu gikenera kugira ngo ibashe kubageraho kandi mu gihe nyacyo. Urakoze cyane rero, ariko mbere yuko ngusubiza ijambo, nibyo koko navuga ati buri munyarwanda hariho hose ndetse n'inshuti y'u Rwanda. Uyu ni umunsi wacu muri rusange, dukomeze tuwizihize kandi dukomeze twirinda, kuko u Rwanda rutorohewe nk'uko ibindi bihugu byose muri rusange ku isi bimerewe, torohewe n'ikibazo cy'uburwayi bwa corona buriho. Niyo mpamvu rero ntabwo ari ukuvuga ko ibikorwa byiza u Rwanda rugezeho ari uwo mudugudu wa Kinigi gusa. Oya, nuko uyu munsi ari cyo gikorwa gisa nk'icyatashywe ku mugaragaro kuri iyi nshuro twibohoyeho ya 27. Urakoze cyane rero, ibyiza byinshi ku Rwanda, ku banyarwanda birakomeje. Wakoze kumuha uyu mwanya, basubirana ijambo. Urakoze cyane. Icyo nakongeraho ni uko uyu mudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi wubatswe n'ingabo z'u Rwanda. Turashimira cyane ingabo z'u Rwanda. Ariko mu by'ukuri rero abanyarwanda n'u Rwanda muri rusange duhawe ishema, dushagawe na Perezida Paul Kagame nyakubahwa. Dukomeze rero twishimire intsinzi. Reka rero tubareke tubahe umwanya mukurikirane ijambo ndetse n'ubutumwa bwa nyakubahwa Paul Kagame yasangije abanyarwanda ndetse n'inshuti z'abanyarwanda muri rusange. Aho uri hose rero imbura umunyarwanda, ishema ryacu, ishema ry'abakurambere bacu, u Rwanda ku isonga aho turi hose. Murakoze mukurikira ijambo rya nyakubahwa. Banyarwanda, inshuti z'u Rwanda, ndabasuhuje mwese kandi mbifurije umunsi mwiza wo kwibohora. Imyaka 27 irashize abanyarwanda twishyize hamwe tubohora igihugu cyacu. Kuva icyo gihe twiyemeje gukorera hamwe buri munsi kugira ngo twubake
umuryango nyarwanda ndetse duhindure u Rwanda igihugu cyiza kuri buri wese. Mfashe uyu mwanya ngo mbe bashimire. Uyu munsi u Rwanda ntabwo ari igihugu ku ikarita gusa. Kuri twe bivuze igihugu buri wese yishimira kandi kimuteye ishema, kinamukeneye. U Rwanda tubona ubu rusobanuye icyizere, rusobanura ko dufatanya, buri wese akita kuri mugenzi we. Umudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi watashywe uyu munsi, kimwe n'indi mishinga ijyanye no guteza imbere abaturage yakozwe n'ingabo z'igihugu ku bufatanye n'izindi nzego, birerekana ugushyira hamwe nk'abanyarwanda kandi twabigize umuco. Ndashaka nabyo kubibashimira. Uyu mwaka ntitwashoboye kwizihiza isabukuru yo kwibohora uko bisanzwe. Ni nayo mpamvu tugomba gukomeza urugamba rwo kurwanya ubwiyongere bwa COVID muri iki gihe. Ubu ni ngombwa ndetse ni ngombwa cyane ugereranije n'ibihe byatambutse gukurikiza ingamba zishyirwaho na Minisiteri y'Ubuzima n'ibindi bigo hagamijwe gukumira ikwirakwizwa rya COVID no kurokora ubuzima bw'Abanyarwanda. Turashaka ko umunyarwanda wese agira ubuzima bwiza kandi akisanzura, bityo akabyaza umusaruro amahirwe yose aboneka mu gihugu, haba mu burezi, mu gushaka akazi no kwihangira imirimo. Ibikorwa byacu byo guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda n'imibereho myiza bigomba gukomeza kandi bikihuta. Iterambere ntirigarukira mu gihugu. Tugomba kurenga imbibi z'igihugu. Turashaka gukomeza guteza imbere ubufatanye bushingiye ku bwubahane n'iterambere, yaba hamwe n'abaturanyi bacu mu karere ndetse no ku isi hose. Kurwanya no gutsinda COVID ni imwe mu nzira yo gukomeza ibikorwa byo kwibohora. Muri iyi minsi tugiye kubona izindi nkingo zidufasha kongera ubwirinzi bw'umubiri, duhereye ku barusha abandi ibyago byo kwandura COVID. Turifuza n'uko zigera ku banyarwanda benshi uko bizagenda bishoboka. Ariko mu rwego rwo kwigira turakora ibishoboka byose ngo twubake ubushobozi bwo gukora inkingo n'indi miti mu Rwanda. Ibi bizagabanya guhora twiringiye imiti ituruka hanze y'igihugu, itabonekera igihe cyangwa itangwa hagendewe ku zindi nyungu. Ariko birasaba igihe kandi tugomba kwihangana. Hagati aho buri wese afite uruhare runini mu kuba maso no guhindura imikorere kugira ngo tubashe kugabanya ibyago byo kwandura virusi yandurira mu mwuka. Tugomba kumva akamaro ko kwirinda ubwacu no kurinda abandi kugira ngo igihugu cyacu kibashe gutsinda vuba iki cyorezo. Abanyarwanda dufite byinshi tugomba gukorera hamwe kandi dukwiriye kugira icyizere cy'ejo hazaza heza. Twizere ko tuzakomeza uru rugendo hamwe. Reka nongere mbashimire kandi mbifurize mwese ubuzima bwiza n'umunsi mwiza wo kwibohora.